nyuma y'iminsi 3 Hiroshima imaze gushyirwa hasi ikindi kibombe bagiteye mu mujyi wa Nagasaki. Kuri iki kiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda na Rance Dutuye. Amayobera ameze nk'ipfundo ripfundikanye ubuhanga buri wese atapfa gufundura uko yiboneye mu gace k'intambara z'urudaca kuva mu myaka ya kera. Amayobera tutakita yandi matagatifu kubera ko hakagombye kurangwa n'amahoro y'urusagirane ariho habaye indiri y'ubwicanyi ndengakamere n'isibaniro ry'ubwumvikane buke hagati mu baturanyi. Nta kuzuyaza amakimbirane yamaze iminsi hagati ya Palestina na Isiraheli. Intambara mu gace ka Gaza nta utabizi. Ibintu bikomeje guteza impaka zitari nke, benshi bakomeje guhanga amaso iherezo ry'ibi bintu. Twihute iki ni cya kiganiro hambere hanze. Ni ikiganiro mukurikira kuri Radio Sarusi buri wa mbere saa 3 za mu gitondo na buri wa gatatu saa 3 z'ijoro. Ni ku 97.7 n'ibice 0.1 n'ibice 9 FM. Kuri internet wadukurikira wanditse www.sarusi.ur.rw. Kuri TuneIn ni Radio Sarusi radio ya bose, naho kuri YouTube ni Radio Sarusi TV. Mu kiganiro hambere hanze cya none turaza kwibanda cyane ku mateka nyirizina y'amakimbirane hagati ya Isiraheli na Palestina, ubutaka bwaho Yesu umwana w'Imana yavukiye. Njye ukibategura nkana kibagezaho nitwa Eliza Fan mbituye Imana mbahaye ikaze. Betelehem ni umujyi uherereye ku nkombe y'iburengerazuba bwa Isiraheli, harazwi cyane nk'aho Yesu Kristo yavukiye mu mateka y'abakristo. Ni inkuru ndende utabasha kubara kubera ko amateka ya Betelehem yatangiriye mu binyejana byinshi byatambutse muri Bibiliya y'Igiheburayo. Ni agace kagarukwaho cyane mu myaka ya kera, bifitanye isano n'ibisekuruza bikomokaho umwami Dawidi na Salomo. Mu kinyejana cya 4 Nativist Church, urusengero rw'isezerano kavukire rwa Betelehem, rumwe mu nsengero za kera rwa Gikristo, rwubatse aho Yesu umwana w'Imana yaboneye izuba. Kugeza na n'uyu munsi benshi baracyafata aka gace kubatswe muri uru rusengero nk'ahantu hatagatifu n'indiri y'ubukerarugendo ku bakristo baturutse imihanda yose y'isi. Amateka ya Betelehem sayubu guhera mu bihe by'iyandikwa rya Bibiliya mu isezerano rya kera. Betelehem ivugwa nk'avukiye umwami Dawidi, waje kuba umwe mu bantu bakomeye mu mateka y'abakristo n'abayahudi ku ngoma zitandukanye n'abategetsi barimo Abashuri, Babiloni, Uperesi, Ubugereki n'Abaromani. Betelehem yaragutse cyane. Mu gihe cy'Abaromani, Betelehem yagize umuvuduko mu iterambere ahanini kubera isano yari ifitanye n'inkuru z'ivuka rya Yesu no guteza imbere ubukristo kubera umwami w'abami Konstantine. Urusengero rw'isezerano rw'i Betelehem Nativity Church ni rumwe mu nsengero za Gikristo zikomeye hano ku isi, kandi rwari rufite amateka akomeye mu bakurikiza inyigisho za Gikristo. Urusengero rwubatswe bwa mbere mu kinyejana cya 4 n'umwami w'Abaromani Konstantine Mukuru na nyina Helena. Muri icyo gihe ubukristo bwakwirakwiye vuba mu bwami bw'Abaromani, kandi Konstantine ubwe yaraherutse guhinduka mu kwizera ngo akurikize imigenzo y'abakristo. Kubaka uru rusengero nyirizina byatewe na nyina wa Konstantine Helena, watangiye urugendo rutagatifu mu gihugu kera ashaka kumenya no kwibuka ahantu abakristo bakomeye bari icyo gihe. Agendeye ku migenzo ya Gikristo, Helena yasuye Betelehem yemeza ko ariho Yesu Kristo yavukiye. Icyo gihe Konstantine yatewe inkunga n'uruzinduko rwe maze ategeka ko hubaka uru rusengero rukomeye ku isi. Uru rusengero kabuhariwe rwuzuye ahagana mu mwaka wa 339 nyuma y'ivuka rya Yesu. Ni rwo rusengero rwa mbere rwubatswe mu gihugu kera icyo gihe cyitwaga Yerusalemu. Mu kinyejana cya 6 uru rusengero rwarasenyutse kubera kwigomeka kw'Abasamariya mu bwami bwa Byzantine. Intambara zikarota narwo rukabigenderamo. Ako kanya umwami w'abami Justinian wayoboraga ingoma ya Byzantine icyo gihe yategetse ko urwo rusengero rwongera kubakwa, maze rugenda rwongerwamo byinshi mu binyejana byinshi byakurikiyeho, bituma habaho imiterere idasanzwe y'ububiko bwa Byzantine Romanesque n'amateka atandukanye ya Croisade.
hagaragayemo kandi ikiswe Moisaka Fresco n'imitako ihebuje itatse impande zose z'uru rusengero kimwe mu bituma ba mukerarugendo badahwema kuhasirisimba uko bwije n'uko bukeye muri uru rusengero rw'isezerano rwa Bethlehem ni ihuriro ry'ibikorwa by'amadini hamwe na misangaruka mwaka ya Noheli mu gicuku cyo kwa 2025 kuboza buri mwaka byitabirwaga kandi n'abizera ibihumbi hanyuma y'ibyo kandi Bethlehem hari mu hantu hambere nyaburanga UNESCO yagize umurage wayo kubera ubudahangarwa bw'amateka ya Gikristo Bethlehem yihariyeho nubwo bikomeje kugorana kubera intambara z'urudaca zikunze kugaragara kuri ubu butaka Umwami Constantine mukuru wayobotse amatwara ya Gikristo amaze kumenya no gusobanukirwa amateka ya Bethlehem aho Yesu yavukiye guhangana ngo ashimangire ukwemera kwe abishyigikiza gutegeka kubakwa kw'inzu y'Imana rwagati Bethlehem wakibaza uti ubundi uyu yari muntu ki Constantine wamenyekanye nka Flavius Valerius Constantinus wavutse ku ya 27 Gashyantare mu mwaka wa 272 nyuma y'ivuka rya Yesu avukira i Naissus ubu ni mu gihugu cya Serbia yari umwami w'abami b'abaromani yategetse kuva mu mwaka wa 336 kugeza mu mwaka wa 337 nyuma y'ivuka rya Yesu se wa Constantine Constantius Chlorus yari umujenerali w'abaromani birumvikana n'ubundi yavukaga mu muryango buri wese atashoboraga kwisukiramo uko byagenda kose Constantine yari afite uburere bwa gisirikare yajyasaga n'ibiri muri kamere ye gusa kera na kare yabaye umusirikare mu nzego zitandukanye mbere y'uko agera ku ntera yo kuba umwami mu mwaka wa 336 nyuma y'ivuka rya Yesu Isa amaze gupfa ingabo ze zahise zitangaza Constantine ko ari umwami w'abami mushya w'ingoma y'abaromani mu burengerazuba ku ikubitiro ubutegetsi bwe bwahuye n'ibibazo by'abashakaga guhangana n'ingoma ye icyakora binyuze mu nsinzi zitandukanye za gisirikare inzira za politiki n'ubufatanye amaherezo Constantine yashyizeho ubutware ku bwami bwe bw'abaromani mu buryo budasubirwaho ku ngoma ye Constantine yashyize mu bikorwa amavugurura atandukanye yo gushimangira ubwami mu ruhando mpuzamahanga icyo gihe yashyizeho impinduka mu buyobozi no mu bya gisirikare nko kuvugurura ingabo z'abaromani no gushyiraho umurwa mukuru mushya akawiyitirira Constantinople ubu ni Istanbul hari mu mwaka wa 330 nyuma y'ivuka rya Yesu mbere yo guhinduka kwe Constantine yari umwami w'abami b'abaromani wategetse mu ntangiriro z'ikinyejana cya kare nyuma y'ivuka rya Yesu dukurikije inkuru z'amateka ihinduka rya Constantine ryabaye mbere y'intambara yabereye ahitwaga Emilavian mu mwaka wa 312 bivugwa ko mbere y'intambara Constantine yari afite iyerekwa ry'ikimenyetso cya Gikristo ikimenyetso cy'umusaraba cyanditswemo amagambo agira uti uzatsinda iryo yerekwa ryashishikarije Constantine kwakira ubukristo no kubyemera nk'idini ry'ubwami bw'abaromani nyuma yo gutsinda mu ntambara ya Milavian Constantine yasohoye iteka rya Milan mu mwaka wa 313 ni nyuma y'ivuka rya Yesu iri teka ryemereye abakristo kugira umudendezo n'ubwisanzure bigashyira iherezo ku itotezwa bari barahuye naryo mbere n'ingoma zamubanjirije iyi yari impinduka ikomeye cyane mu bukristo kuko yatumaga kwizera gutera imbere ku mugaragaro no gukwirakwira kw'inyigisho zabo mu bwami bwose uku guhinduka kwe kwageze uruhare mu nama yateranyije imbaga mu mwaka wa 325 nyuma y'ivuka rya Yesu aho Constantine yashakaga guhuriza hamwe itorero rya Gikristo mu gukemura amakimbirane ya teolojia birumvikana ahise abanyamugenda mu b'imbere mu kwemera no gukwirakwiza ubukristo mu bwami bw'abaromani ateza imbere kwihanganira idini binyuze mu itegeko ryiswe Milan ku ngoma ya Constantine kandi yateje imbere ubukungu imishinga y'ubwubatsi n'amategeko bishyirwa ku murongo kuri iyi ngingo yatoye amategeko arengera uburenganzira bw'abasirikare be mu guhangana n'abahoraga bamugera intorezo ngo bamuhirike Constantine wavaga amaraso nk'abandi bose yitabye Imana ku ya 22 Gicurasi mu mwaka wa 337 nyuma y'ivuka rya Yesu yaguye ahitwa Nicomedia ubu ni muri Turukiya birumvikana Bethlehem ikiri mu maboko y'abaromani nta kibazo yigeze igira kuko yari ishyigikiwe n'umwami w'abami Constantine yayifashije kumenyekanisha ubukristo rwagati i Roma mu
binyejana byinshi byakurikiyeho Betlehemu yaje guturwa n'abantu batandukanye ubutegetsi bw'abayisilamu mu gihe cy'Abarabu ubwo bayigaruriraga mu kinyejana cya karindwi nyuma iza gutsindwa na za ntambara za Croisade. Nyuma yaho Betlehemu yaje kugenzurwa n'ingoma ya Ottomani ejo bunda mu kinyejana cya 16. Nyuma Betlehemu yaje kwisanga mu maboko y'Ubwongereza mu gihe cy'ubukoroni. Nyuma yo kwashyizweho leta ya Israheli mu mwaka w'1948, Betlehemu yaje gutegekwa na Yorodani kugeza mu ntambara yiswe y'iminsi 6 mu mwaka w'1967. Igihe Betlehemu yagengwaga n'ubutegetsi bwa Israheli, kugeza ubu Betlehemu yobowe n'ubuyobozi bwa Palestina, ibikomeje guteza amakimbirane y'urudaca n'ibibazo bya politiki hagati ya Israheli na Palestina mu kwigarurira ubu butaka butagatifu baharanira amahoro no kwishyira ukizana ku mpande zombi. I Betlehemu umurwa Constantine yegereje umutima cyane kugeza ku mwuka we wa nyuma. Nyuma yo gupfa kwe hakunze kugaragara ubukorikori butandukanye hamwe n'ibyafatwa nk'urwibuto byerekana umuco n'umurage bya Palestina ya kera. Bimwe muri ibyo ni nk'ibiti byitiriwe olive. Ibyatumye Betlehemu imenyekana cyane kubera ibiti by'iminyelayo by'imibavu ihumura cyane. Mu bice bimwe na bimwe uhasanga ibintu byiza byakozwe n'intoki byagiye bikorwa mu biti bya Elayo byiganjemo imitako, amasahani n'ibindi byinshi. Twibuke kandi no muri bibiri amavuta yakunze gukoreshwa cyane. Aya mavuta ya Elayo yaje kuba igicuruzwa gikomeye muri iki gihugu. Nanone kandi amaduka amwe n'amwe Betlehemu yagiye ashishikarira gucuruza imyambaro ajyanye n'imyambarire gakondo y'Abanyapalestina ba kera. Harimo imyenda idodesheje intoki n'amakostimu yabagabereye ijisho. Iyi myambarire yakunze kwambarwa mu gihe cy'ibirori by'umuco mu mateka y'iki gihugu. Betlehemu tuvuga none iherereye mu birometero byibuze 10 mu majyepfo ya Yerusalemu, ikaba ari ahantu nyaburanga hasurwa na ba mukerarugendo henshi cyane. Uyu mujyi utuwe n'abantu bagera ku 30,000 biganjemo Abanyapalestina. Ubusobanuro bwa Betlehemu nk'ahantu ho gusengera hashingiye ku kuba hafitanye isano n'ibikorwa byo muri Bibiliya bijyanye n'ivuka rya Yesu. Ba mukerarugendo basura Betlehemu abenshi muri bo bahurira ku gusura ahantu h'amadini n'amateka nk'urusengero rw'isezerano hamwe n'umurima w'abungeri bakeka ko ari bo bungeri bakiriye amakuru y'ivuka rya Yesu. Uretse akamaro k'amadini Betlehemu yihariyeho mu gutanga amasoko gakondo y'amateka, amaduka y'ubukorikori n'ibirori ndangamuco byerekana umurage wa Palestina nyirizina. Kugeza ubu benshi baribaza niba ibihagarariye amateka muri Palestina bizakomeza kubungwabungwa. Mu ihurizo ritoroshye kubonera igisubizo kubera ko vuba aha hongeye kuvuka imirwano hagati ya Israheli na Palestina. Ni mu gihe hari hamaze igihe havugwa gushotorana kwa hato na hato hagati ya Israheli na Palestina, ubu hongeye kuvuka indi mirwano hagati y'ibihugu byombi mu gace ko mu ntara ya Gaza. Ese ubundi aya makimbirane akomoka he? Mu ncamake reka tunyuraho iyi mizi y'aya makimbirane yashibukiye nyirizina. Mu minsi 6 gusa ibintu byahinduye isura, ingamba zimisha imituku, isi yose icura umwijima. Kuva Israheli yakwigenga ibintu bitashimishije na gato ibihugu by'Abarabu, kugeza aho na magingo aya buri gihugu cy'Abarabu kiba cyumva cyahindura umuyonga agahuguka Israheli gato mu buso ariko karundura mu mateka n'imbaraga ndengakamere mu nguni zose zigize aka gace. Byatangiye Repubulika Yunze Ubumwe y'Abarabu ikora ubukangurambaga buhambaye mu bindi bihugu by'Abarabu ku ngingo yo kutihanganira na gato ukubaho kwa Israheli nka leta yigenga. Uyu mwanzuro waje kwitabirwa na leta nyinshi zo mu burasirazuba bwo hagati. Birumvikana Misiri yari ku ruhembe rw'imbere mu gushyira mu bikorwa uyu mugambi, ariko kandi n'andi mahanga akomeye yose y'Abarabu nka yitamuye yasamiye hejuru iki gitekerezo cya Misiri inagaragara na magingo aya nk'igihugu kigwijeho imbaraga za gisirikare na politike byo ku rwego rwo hejuru mu mahanga yose yageze ibihugu by'Abarabu.
kurundi ruhande ariko Isiraheli nayo ntago yari icaye ubusa muri uko kwambarira urugamba kuko nayo yakoze ku ngabo zayo zizwi ku izina rya Tsahari cyangwa se Israel Defense Forces saba gusa kandi kuko icyo gihe Isiraheli yabaraga abasirikare barenga gato 240 mu nyaragutabara zayo gusa aba bakaba bari nabo bari bafite ubunararibonye mu rugamba ako kanya kandi Isiraheli n'ibifaro byayo bisaga 800 bikomeye cyane hamwe n'indege z'intambara zisaga 300 yahise yiyemeza kurasana n'abarabu mpaka kugeza ku musirikare wa nyuma kuko nta yandi mahitamo bari bafite icyo gihe كنا نريد فعلا مخلصين ان احنا نتعاون مع الاخوان المسلمين على ان يسيروا ukwezi kumwe mbere yuko uru rugamba rutangira ya 27 Gicurasi mu mwaka w'igihumbi 1967 wari perezida wa Misiri bwana Gamal Abdel Nasser yabwiye igisirikare cyo kirwanira mu kirere ko Misiri yiteguye kurasa Isiraheli uko byagenda kose ni nabwo mbere gato y'iyi tariki ku ya 22 n'iya 23 Gicurasi uyu bwana Abdel Gamal Nasser yakoresheje agati mu ntozi maze yafungira Isiraheli amazi n'umuriro ategeka ko guhera ubwo nta bwato bwa Isiraheli bwemerewe gutambuka kuri icyo cyambu cya Tilan cyasaga n'igikikije inkombe z'abarabu ku mpande zose ya Isiraheli imirwano nyirizina Operation Focus y'ingabo zirwanira mu kirere za Isiraheli yahahamuye abarabu ku munsi wa mbere w'intambara ibyo bigiraga byose nka Misiri n'abarabu Isiraheli nayo ntago yari yicaye kuko yifashishije urwego rwayo rw'ubutasi nka Mossad hamwe n'izindi nzego ziperereza z'imbere mu gihugu no hanze yacyo icyo gihe zari ziryamye amajanja maze bategura uru rugamba nyirizina mu myitozo karundura indege z'intambara za Isiraheli zakunze kugaragara zikora karasisi k'intambara mu kirere hafi kane ku munsi ibintu byasaga no kwerekana igihagararo gikaze cy'ingabo zirwanira mu kirere za Isiraheli Muri buki Isiraheli n'abarabu barwana Isiraheli yari yapanze gutsinda abarabu mu minsi 3 cyangwa 4 gusa yonyine ku itariki ya mbere Kamena haburi minsi 3 ngo rwambikane ku mpande zombi inama y'abaminisitiri ya Isiraheli yarateranye hashyirwaho guverinoma y'ubumwe bw'igihugu ihabwa amabwiriza yo gutangiza intambara mbere y'uko abarabu barasa kuri Isiraheli bidateye kabiri Misiri yahuye n'uruva gusenya ako kanya indege z'intambara za Isiraheli zaciye ku nkengero y'inyanja ya Mediterane zigurukira hasi cyane zuburukira kuri Cairo izindi zaciye hepfo ku nkengero z'inyanja itukura maze Misiri barayigata koko byarangiye ingabo za Isiraheli mu kanya gato nk'ako guhumbya zibashije kurasa no gusenya indege 338 za Misiri zabaga ziparitse ku bibuga by'indege by'igisirikare cya Misiri muri icyo gitondo i Cairo hahinduka umuyonga Ibi byatumye Isiraheli yigaragaza nka kizigenza mu ntambara zo mu kirere ku rwego ruhanditse kurusha urw'abarabu na Misiri nyuma yaho hahise hakurikiraho intambara yo muri Gaza icyo gihe Isiraheli yari itegereje imbarutso ngo rwambikane kahave ubugira kabiri gusa nubwo yatsinze uru rugamba byari ingora abahizi nyuma yaho hagiye hagaragara ibindi bitero karundura byibasiraga igihugu cya Isiraheli bivuze ko kutajya imbizi kwa Isiraheli na bimwe mu bihugu by'abarabu atari ibya none ni nk'amaregeka y'agaterera nzamba na kera byahozeho vuba aha iby'iyi mirwano byatangiye kuwa kabiri tariki ya 12 Ugushyingo mwaka 2019 ubwo Misiri zavaga muri Gaza zatangiraga kuraswa muri zimwe mu ntara za Isiraheli ni nyuma y'uko hari hashize igihe gito Isiraheli yishe umwe mu bayobozi b'ingabo za Hamas witwaga Abu Al-Ata hamwe n'umugore we kuva imirwano yatangira abakunze kubigenderamo cyane barimo abana abagore n'abageze mu zabukuru nyuma y'ibitero by'ingabo za Isiraheli zirwanira mu kirere bigeze gusaba ko umutwe wa kisilamu witwa Palestinian Islamic Jihad wasabye ko habaho ibiganiro by'amahoro ariko Isiraheli itera utwatsi ubu busabe ubutegetsi bw'i Yerusalemu bwagiye bugaragaza kenshi ko ibisasu byo mu bwoko bwa rocket 360 byakunze kuraswa ku butaka bwa Isiraheli biturutse muri Gaza ni ukuvuga ngo intambara yeruye hagati y'impande zombi ya vuba yaherukaga mu mwaka wa 2015 ubwo Isiraheli yagabaga ibitero muri Gaza mu cyo yise Operation Protective Edge nyuma yaho Minisitiri w'intebe wa Isiraheli Netanyahu abinyujije mu itangazamakuru yatangaje ko mu gihe ibisasu bikomeje kuraswa ku gihugu ingabo ze zizihorera nta mbabazi nta kabuza nyamara umuvugizi w'abarwanyi bo muri Palestina Musab al-Balayem
yavuze ko nta biganiro bakeneye kugirana na Isiraheli nyuma yuko yishe umwe mu bakuru babo. Kuva mu mwaka wa 2008 kugeza mu mwaka wa 2019, Isiraheli n'abarwanyi bo muri Gaza bamaze kurwana intambara zigera kuri eshatu zikomeye. Ibyakomeje kuba nka wa mukino w'abana wo kwihishanwa, benshi bakibaza amaherezo y'ibi bintu byarayoberanye. Nyamara ntibazi neza ko barwanira ku butaka butagatifu bwibarutse umwana w'Imana Yesu Kristo. Inaha dusubikiye ikiganiro hambere hanze cya none mukurikira kuri Radio Salus buri wa mbere saa tatu za mu gitondo na buri wa gatatu saa tatu z'ijoro, aho twagarukaga cyane ku mateka nyirizina y'amakimbirane hagati ya Isiraheli na Palestina, ubutaka bwaho Yesu umwana w'Imana yavukiye. Mbibusa kugize igitekerezo kuri iki kiganiro watwandikira kuri email herezafanimbituyimana@gmail.com cyangwa ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ukoresheje nimero ya telefone 0780 6 3 4 5. Njye mwumvaga kuri mikoro nitwa herezafanimbituyimana, naho ubutaha. Nyuma y'iminsi itatu Hiroshima imaze gushyirwa hasi, ikindi kibombe bagiteye mu mujyi wa Nagasaki. Kurikira ikiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda na Aransi dutuye.